njya mvuga ngo Imana ihaye abantu benshi umutima nk'uyu mubyeyi, ari abantu benshi Imana ntabwo yazibagirwa abantu, naho kuba ku isi wishimye.
Yes, mbanje kwasuza rero bakunzi ba Byaribyishimo TV mbifuriza amahoro ndetse n'ibyishimo, nshimira abadiaspora mu bihugu bitandukanye hirya no hino ndetse n'abanyarwanda muri rusange. By'umwihariko rero murabizi ubwo duheruka hano twasuye umwana w'umusore ufite ubumuga bwo kutagenda, ariko yatewe cyangwa se yabyutse asanga byabaye, ariko kudakira kwiwe akaba ari ababyeyi be bagibigizemo uruhare kubera kumujyana mu bapfumu kumuvuza, kandi we yari yariringiye Imana. Ni gahanga rero ugeze ku gasantere k'abantu twakoranye urugendo mwabibonye, ariko umuntu watumye tuza hano ni umubyeyi warebye video y'uyu musore agira agahinda, abasha kuduhamagara nk'uko n'abandi basanzwe babikora, ariko aravuga ati ndashaka kuzajyana namwe gusura uyu mwana w'umusore nabonye ubabaye ukuri. Reka tubanze tumubwire ko Imana ikomeze kumuha umugisha kandi akomeze umutima wo gufasha aba batishoboye, aba badafite icyo barya, aba badafite icyo bambara ndetse badafite aho baryama. Akomeje gukora ubutumwa cyangwa se akomeje gufasha imfubyi, abapfakazi ndetse n'abana b'abasore nk'abo bafite ubumuga bwo kutagenda. Ubutaha tumwakira ntiyari ari mu kagare, ariko ubu urabona ko ari mu kagare. Turaza kuganira rero tubwira ibyishimo. Reka duhongere tuguhe ikaze kuri Byaribyishimo TV. Nakoze cyane. Yegereze mikoro rero noneho. Dore ufite n'imyanya ugiye kujya gukina cyane kujya muri siporo. Umeze neza? Ndashimye. Ubwo duheruka hano. Yego. Ubwo duheruka hano twarakubwiye ngo tuzagaruka kubera Imana. None mwashe. None turagarutse. Imana ibahumugisha. Yes, ngafatira mikoro ejo no tuganire. Wabibonye ute noneho abantu bagukurikiranye kuri Byaribyishimo TV, uyu mubyeyi wamubwira iki? Ugize uyu mutima, hari abantu benshi gukora igikorwa nk'iki gikora abantu bakeya mu isi. Ushobora gusanga ari nka 30% batuye isi bashobora gukora igikorwa nk'iki. Noneho nkawe nicyo ubonye cyahindutse cyangwa muri wowe urumva hahindutse ikibazo? Ikintu cya mbere Imana imuha umugisha, gusa biranshimishije kandi birantunguye cyane kubona ko hakiriho abantu bafite umutima mwiza, ku mutima wa kimuntu. Kenshi nagiye nkora ibiganiro, ariko ikiracyo mwantunguye. Imana ibaha umugisha. Yego, Imana imuha umugisha cyane, kandi imirimo y'abera izibukwa. Imana imuha umugisha. Yego. Duheruka ahangaha kurya ari ikibazo, ariko urabona ko umubyeyi yagutekereje akavuga ati reka nkushakira akawunga, ushakire akamatera, gushakira nawe mu bushobozi buke yari afite. Aravuga ati reka tujyane dukorane urugendo tujye kureba uyu musore. Hanyuma nk'iyo myambaro baguhaye noneho, hari abantu baha ibintu ugasanga barabigurishije, ntuzakore iryo kosa. Oya, ntabwo nakora iryo kosa. Urabona ubibonye wari ubibabaye. Ugiye kujya nkora siporo. Yego. Yes. Hanyuma hari ikintu uri kumva nkono muri wowe nk'umuntu wajya gutekereza, abantu ntabwo bagutekerezaho, none uri kubona ari ikihe kintu, ikintu ushobora kubwira uyu mubyeyi wagufashije, cyangwa se icyo ushobora kubwira ababyeyi muri rusange? Yego, ngiye ibyishimo byandenze. Yego. Gusa nyine Imana imuha umugisha pe. Ari ukuntu usanga abantu nk'uko wasanze cyagiye nihebye, numva ndi njyenyine, numva nta muntu, mbese numva nta muntu umwe wamvugisha, nta muntu usura. Yego, ariko warantunguye kubera ko abasha gukora ikintu n'ababyeyi batatekerezaga kunkorera. N'ababyeyi batatekereza. Kuva cyagiye ntabwo papa waraguhamagara? Oya, ntabwo turavugana. Ntabwo muravugana? Yego. Abantu dusubiye inyuma gato bashobora kwibaza inkuru yawe. Yego. Ya nkuru yawe. Yego. Abantu bashobora kwibaza se, abashobora kuba batararebye ikiganiro twakoranye, bashobora kwibaza se uyu musore kugira ngo bamufashe byagenze gute? Ubaciriyemo gatoya inkuru y'ubuzima bwawe noneho. Yego. Uko mama waje kugusura n'umunyamasengesho, arasenga, nawe yafata n'umwanya wo kuza kugusengera kugira ngo none ntabwo tubona abasengera bafite ubumuga bagahaguruka kubera amasengesho. Numva mukijijwe cyane rero, wagize uwo mutima wo kuza kugufasha. Mbwira n'abandi babyeyi aho muri, nicyo kintu twiyemeje, burya ntuzarye umuturanyi wawe yaburaye, cyangwa se ngo wambare mugenzi wawe atambaye wumve unezerewe. Niyo mpamvu rero uyu mubyeyi yafashe gahunda. Ntabwo ari ubwa mbere afashije, n'ubundi uwo mutima yarasanzwe bafite, ariko uriya muntu wafashe gahunda muri ibi bihe turimo akavuga ati reka njye gufasha uyu muntu, nuko aba afite umutima wa kimuntu. Hari abantu bakimeze uko rero. Ubuzima bwawe noneho, ya story yawe
unayiganiriza abantu ariko ivanze n'ibyishimo noneho ubu nta by'agahinda kuko abantu batangiye kugutekerezaho no kumva ko uri umwana wabo. Utuganiriyeho gatuye kuri story yawe noneho byabyutse bimeze gute? Mushobora kubona ufite ubumuga utarebye ikiganiro akibaza byari byagenze gute? Murakoze cyane. Nje navutse ndi muzima ngenda nk'uko abandi bana bagenda. Ubwo nari nanjye umwaka wa mbere amashuri abanza primaire nari mazemo nk'ukwezi n'igice hafi amezi 2. Umunsi umwe nagiye ku ishuri ndi muzima, noneho mva ku ishuri njya mu rugo. Ngeze mu rugo mama aramya ngo ngiye gutashya, ndagenda ndatashya mvoma n'amazi. Uwo munsi ngo ndabyibuka kuko hari ku mugoroba amasaha ya saa 11 z'umugoroba hafi n'igice. Maze gukora imirimo ya nimugoroba nyisoje mvuga ngo mu gitondo ndasubira ku ishuri, nibwo naryamye rero mu gitondo nkangutse usanga amaguru yihinye nabasha kugenda. Nta ngwara nigeze numva, nta buribwe abe no gusita ko ndibuka ko umusani nyine umupira n'abandi bana. Yego nta buribwe kugeza na n'ubu ngubu, uko nari meze nyine nyimugana ubu ngubu niko bikimeze. Yego niko bikimeze, ibintu byizanye gutyo gusa. Uretse ko waje kuvukamo ikibazo nyine cyo muri famille ko bahise banirirana. Yego umuryango urana, ababyeyi basa nkaho batandukanye, papa aragenda dusigana na mama gusa. Ariko mbere ko agenda nyine yabanje kujyana abavuzi ba gakondo aribo abapfumu. Yego nyuma yaho rero nibwo yabonye byanze ahitamo ngo rutaragenda, ahitamo kubata kandi ari wakujyanye mu bapfumu. Yego icyo kintu bakitubwiyeho. Noneho ubu ngubu mama we bimeze bite? Mama we arahari. Mujya mubasha kuvugana se? Yego rimwe na rimwe turavugana. Mama atuye he? Atuye Bugesera. Atuye mu Bugesera. Yego. Ubuzima mama bayeho noneho bumeze gute? Ntago ajya ashobora kuguhamagara kuko azi kuri Kigali akumva ko bishoboka kuba ari cyo wamuha. Bimeze gute kuri mama noneho ubuzima bayemo nawe ari bwubayemo? Gusa nyuma bapfumu wari wizeye Imana, mama we yari yizeye Imana ariko papa kanga. Yego. Nicyo ushobora kubwira ababyeyi baba papa? Cyangwa se abantu muri rusange bumva ko kujya mu bapfumu ari cyo gikiza? Yego. Aho bakizeye Imana ari nazo ngaruka zakuviriyemo. Ikintu ubuzima inkuru ushobora kuganirira ababyeyi nkawe yibye wahuye nabyo, kuba warakize yuza kwitabwaho ntujyanwe mu bapfumu kuko waratubwiye ngo bagutwikaga umuriro kunda kandi asaga ibintu bimbise amaraso akanava bakakurasaga. Ikintu nababwira kwizera Imana nicyo kintu cya mbere. Yego. Icya kabiri urumva nge habayemo kurangara kw'ababyeyi mu cyimbo cyo kunjyana kwa muganga. Bo bahise bumva yuko mu bapfumu ariho baraza kubonera igisubizo cyo kuba nakira. Habaye bagize kwibeshya rero. Hariho n'abantu benshi bajya bibeshya ngo bakoma ko mu bapfumu ariho bari bonera ibisubizo, bakirengagizaho bakabonera ibisubizo ahubwo bakagushakiraho ibisubizo bitari. Ikintu nababwira rero biringira Imana, kandi umwana agize ikibazo cy'ubugwayi cyangwa ikibazo cy'ubumuga wimujyana mu bapfumu ahubwo yihutira kumujyana kwa muganga, cyangwa usanga abakozi b'Imana Imana yahamagariye gukora uwo murimo basi bamusengere. Yego. Uri umwe mu bantu bakoze indirimbo ufite ubumuga bwo kutagenda. Yego. Nubwo nta bufasha bwinshi yabonye. Yego. Hanyuma mwawe ubwawe ku giti cyawe. Yego. Ku giti cyawe. Yego. Ujye ugerageza kujya gusenga kugira ngo wongere kwibuka ko hari icyo Imana iri kugukorera. Urabona niba ababyeyi batangiye kukumenya, ntabwo burya njya mvuga ijambo rimwe, ntabwo umubyeyi ari uwakubyaye gusa. Yego. Ahubwo umubyeyi wese ni umubyeyi wawe cyane. Yego. Ubutaha waravuze ngo mbonye icyo nkora. Yego. Wari watse ngo igishoro ko ushobora ngo uzi kudoda imipira. Yego. Uzi kuyidoda. Yego. Ntuwicare ngo wihebe wumve ko ibi birangiye. Hari abandi babyeyi barenga 1000 bakigutekerezaho. Uko uyu yaje Imana imuvugiyemo nk'umutima wiwe, niko nabandi bazaza kandi bakagufasha. Yego. Hanyuma ku bwawe ni ikihe ijambo wabwiye papa wawe ari wowe watumye aka kanya uba uriwe?
ntabwo nabona icyo mubwira koko naramurakariye cyane mbere y'uko nyizwe naramurakariye cyane numvaga ari we mwanzi wa mbere mfite mu buzima. Ubwo rero twavuganaga amamagaye namubwiye ati narakubabariye ibyo wakoze byose nawe si wowe. Yego niryo jambo namubwiye. Yego. Hanyuma ujya ugerageza gusenga? Yego. Wadusengera se gake? Cyane rwose nta kibazo. Aho dusengere kugira ngo unashime Imana hano. Yego. Kuba abantu bafashe urugendo bakaza kukureba ntabwo ari ku mbaraga zacu, ni ku mbaraga z'Imana. Gerageza noneho usengere n'abandi bantu bameze nkawe muri iki kiganiro cyacu. Nta kibazo. Natwe dusengere turaha. Ngaho gerageza ubidukorere. Uwiteka Imana ishobora byose, uri Jehova, uri Adonai, uri Elohimu Aishadai. Nta yindi Mana twiringiye itari wowe, nta wundi dusenga atari wowe, nta n'undi duha icyubahiro atari we Mwami. Ndagushimiye yuko waturinze mu minsi yashize ndetse ukarinda n'abavandimwe kugeza uyu munsi ubwo wongeye kuduhuza muri kino kiganiro mu izina rya Yesu. Ndagushimiye kubw'uyu mubyeyi Mwami warebye akagira Mwami ukamukoresha ukamuha umutima w'urukundo, ukamuha umutima wo kwita ku batagira shinge na rugero, wamuhaye umutima wo gufasha imbabare. Ndagushimiye kubwe mu izina rya Yesu Kristo. Mwami muzamura amaboko yawe kugira ngo umuhe umugisha kubw'iki gikorwa cyiza akoze. Ndamusabira umugisha wa Aburahamu na Isaka na Yakobo, umugire neza Mwami, ntakagire icyo akuburana mu izina rya Yesu Kristo. Ndetse Mwami n'igitangazamakuru Mwami nacyo giha umugisha ndetse n'abagikoreraho bose Mwami, reka bahabwe umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mbasabiye kwaguka no gutera imbere mu buryo bwose mu izina rya Yesu, kandi imirimo bakora Mwami igihora ari urwibutso imbere y'amaso yawe mu izina rya Yesu Kristo. Urwavuze mu gitabo cya Matayo ubwo Mwami waravuze ngo bamwe uzababwira ngo mujye ibumoso bwanjye ngo abandi bajye iburyo bwanjye, kubera ko ngo bakugaburiye mu izina rya Yesu Kristo. Uravuze ngo ubwo mwabikoreraga wa undi muto muri mwe ngo nijye mwabikoreye, nabo reka bahabwe umugisha kandi ibyo bakora byose bizaba urwibutso imbere y'amaso yawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze sengera n'abandi bababaye bafite ibibazo nk'ibyo mfite kugira ngo nawe ubiteho ubarengere kandi ubahe umugisha, ukomeze kubaha imbaraga zo kwihangana, ukomeze kubakomeza mu izina rya Yesu, kandi aho baherereye hose Mwami ntibakomeze kwigunga, ahubwo ukomeze ubabere umubyeyi, ukomeze ubabere ibyiringiro mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye kumvise gusenga kwanjye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Kabisa. Noneho sasa twigire mu byishimo byawe.
bakubwira guki iyo babonaga ahantu uryama abagusekaga barangana iki ni benshi amagambo bajyaga bakubwira ukumva urakomeretse muri wowe uyaganiriye abantu batuye isi cyangwa se abantu bakurikiranye Bereke TV amwe mu magambo abantu bakubwiye wumvaga akubabaza nayahe bitewe n'ahantu baryamaga ubu bashobora kandi gato ntuzihebe ntabwo umuntu ufite ubumuga bwo kutagenda bisobanura ko ataba umukire cyangwa se ngo amateka arahinduka cyane naye amagambo wajya kubwirwa n'abantu bo muri famiye inshuti baguca intege bumva ko nta hantu uzabona uryama ni nka yahe icyambere bakunda kumbwira ngo cyane cyane nk'umukobwa kandi ngo nta mugore uzashaka kuba bitewe n'ahantu uryama nta mugore uzashaka bitewe n'ahantu uryama wowe ubita wumva kuko sumva nta uzashaka muri wowe umvaga nyine wumva byankomeretsaga nyine mbacitse intege ntajye nkibaza se ndi muntu cyo utabasha kwigura amatera yego mutakigura amatera ni gute yajya guteta umukobwa kamwe ngo mva umbere umugore nafite ndi bumuyi ako gute wanga umuhungu wambaye agatisheti kameze uko uberewe bigeze aho ngaho ubu baraje bakurwanire kubera Imana baraje bakurwanire kubera Imana umuntu wajyaga guca intege ari muhura ubwira nticyakubwira Imana yanyohereje umuntu ihindura amateka yego cyane kabisa bose nzo bari buje nibaza kumva ukaranze baraza kuratana ntihazi byagenze bite Ananiya urya kangahe ku munsi njya rimwe ku munsi kandi ufite n'uburwayi kandi umuntu ufite uburwayi bagomba kurya yego uriya mwana mubana noneho umufasha agufasha mu buhe buryo ko nta kintu mupfana ese byagenze gute kugira ngo uyu mwana muhure abashe kugufasha akwitangira ubwo ababyeyi bakujugunyaga ubwo abantu bakujugunyaga urakoze cyane cyangwa n'ubushize mu kiganiro nabigarutseho reka banze yicare kuri matera bari bazajya arara nyabuna sezera igitaka anahindura amateka navimvira ariyo niryamiye Ananiya uyu mwana w'umuhungu nawe ari buze no kutubwira se mwahuye gute uyu mwana w'umuhungu mufata nk'iki kuri wowe kubwawe nka Ananiyasi utaragutereranye ubwo abantu bagutereranaga wowe umufata nk'iki noneho mufata nk'umuvandimwe wanjye kubera ko bavuze ngo inshuti nziza kurutira umuvandimwe yego rero mufata nk'umuvandimwe wanjye nubwo twahuje twese n'ibibazo nyine ariko byarenze ku bibazo no umuvandimwe wanjye mu maraso yego abo umuvandimwe mwahuriye he twahuye nijoro zari nka 5:00 nari mfite umuntu antwaraga noneho we yari yagiye ana 4 z'ijoro aragenda ansiga ahantu nzi ngo ari bugaruke ndategereza ndamubura noneho nibwo rero twaje guhura n'uyu nguyu nari kugera ni muri ayo masaha nyine ahinjira ndamubwira ati mufashe ugeze ahomba nibwo yagejeje mu rugo twageze mu rugo nk'amasaha 8 z'ijoro yego ndamubwira surata ambwira ati wananye sifite aho ndi burare nibwo nambwira ati nacyurare hano mu gitondo tuganire nyine ambwira ko mushiki we nawe yamwirukanye adafite aho kuba yego nibwo twahise tuvugana ambwira ati no igumira ndore nanjye nta muntu ufite kunyitaho tugumane ujye ufasha tubwo nyine icyo nzajya njya nawe uzaba ari icyo nyine gusa nyine yarihanganye n'akana keza cyane asi kwihangana kuba hari umunsi mwigeze kumbwira ngo uransanga ku Gisozi ukuye igare hano ngo usage ku Gisozi nakubwira ntabwo byashoboka urabona wagendera mu kagare ukansanga ku Gisozi mbona na moto n'imodoka iva hano iza yarushye mwisangira hano ngaho mumpere mikrofone tumwibarize nk'umuntu mubana buri munsi bite wowe emeze neza cyane ariko vuga cyane mushiti Ananiyasi ntabwo urarya se matera yabonetse n'ibiryo birahari witeka arambuye igitabo humura amazina yawe witwa nde nitwa Nakirutimana Daniel Nakirutimana yes uwo muvandimwe niki kuri wowe ese umufata nk'iki kuri wowe basi niba ufite uwo mutima wo kuba waragumanye nawe muri ubu buzima bakagombye kuba warashatse akazi ko mu rugo ukakabona bakagombye kuba uri umuntu upagasa ukora n'ikiyede utaniga wigeze ugera mu ishuri ubu ngubu nibwo ndi kujyayo
kubera ko nyine nahuye na Aline Gahongayire namujyanyeyo aranje ambaza ati se uriga, ndamubwira ati ntabwo niga. Arambwira ngo mu kwa cyenda noneho uzaze ngo amafaranga ya Minervare noneho uzajye kwiga nawe umenye gusoma nk'abandi. Uburiga iyo wagiye kwiga sigara sunikwa nande mu kagare? Abari wenyine naza nkabona uko mujyana aho ashaka kugenda. aho ashaka kugera. Iyo uvuye ku ishuri kubizi ko ataba yatetse nta hantu aba yakuye amafaranga nta bushobozi, bigenda gute kugira ngo mu gitondo ukarabe ujye ku ishuri kugira ngo ureke ejo nawe warema ubuzima cyangwa ukamuremana n'ubundi buzima? Bigenda gute? Uraza ukahita umusunika mukajya gushaka amafaranga cyangwa murabwirirwa mukanaburara mukihangana? Oya. Iyo twatetse nimugoroba neka byinshi ku buryo nyine umusigira akasigara arya. Cyangwa ibyaba bitanahari ubwo nyine tukikoca tukihangana. Mukihangana mugakomereramo. Hanyuma muhura bwa mbere wumvaga muzashobokana cyangwa wumvaga bitazabaho? Wapi. Abantu bakomezaga banca intege bakubwira ngo kirebe. Kimwe na sister wanjye nabwo twigize kuhura turiyunga bigenda neza, ariko nyuma yajyaga nca intege tusura muntu mubana azakugeza kuki, bizagenda bite, urabona uzahera kuri umutwara, urabona bizageza he? Yego. Namubwira ati hoya, nimba ari umuhamagara Imana yamamagariye nzawukora, nzajya mutwarana n'ikibazo mbifitemo. Ubu ngubu mufata nka garafure. Kuko n'uburyo mwahuye n'Imana yabahuje. Yego. Abantu iyo bagucaga intege muri wowe wumvaga uri bubikora ukamuta cyangwa warashinyirizaga ukavuga nti ni mutarasigarana nande twarahuriye ku muhanda bamutaye? Oya, ahubwo nasubizaga amaso inyuma nkareba uburyo njye nari imeze, nkavuga ati ntago byaba ari byo, kandi none ntago natenguha Imana ikintu yambwiye, ntago nayitenguha. Navuga ati uyu muntu ntafite umufasha, ntafite umugwanira, reka nanjye nigomye byibusa njye mujyana ahantu hose ashaka. Kugira ngo mubone icyo kurya byagendaga gute? Kugira ngo mubone ibyo kurya byagendaga gute noneho? Byabaga ari danje. Byabaga ari danje rwose. Ubu ngubu nyine ubwo yahamagaraga nk'umuntu amubwira ati se nta senyisi ufite aho ngaho ngo uzimaye, yaba zifite bakazima cyangwa se batazifite tugapfusha tukaryama. Mukiryamira. Ninjoro yo bwageraga ko inzara ry'abantu ninjoro, hari ukuntu uryama ninjoro uko gupfusha we wapfushaga ninjoro byarageraga bikagenda gute? Nijoro byari ingorabahizi rwose. Wararyamaga kandi utaryamye no kuri matera, uryamye hasi. Ukareba n'ahantu uryamye byuza wakumva byikaraze mu nda, wareba hasi ukabura ikintu ufata, bikaba hatari kabisa. Ntabwo wahita gucika intege ukavuga nti ubundi koko ibyo bambwiye ndaguma hano nshaka iki? Kubera ko wabonaga muraburaye kandi umuntu uri gufasha nta hantu ari bukura akazi, nta n'uwo ari bubwire ngo akamuhe. Aya ibyo ntabwo najyaga mbitekereza. Ntabwo wajya kubitekereza. Ubu noneho icyizere umaze kubona muri wowe ko umuntu warwaniriye intambara yo kugumana nayo mu buzima bubi, umaze kumubonamo ikihe cyizere muri wowe bitewe n'ukuntu mumaze iminsi mugendana, niyo wumvise ibitekerezo bye muri we, nicyo uhita wumva ko ejo hazaza ashobora kuhakuremera cyangwa nawe ukaharema? Nicyo uhita wumva muri wowe? Bita numva ubwo uyu nguyu kazangiza ku bintu byinshi cyane, aho abandi babona ko ntacyo azageraho, wowe ubona ko hari icyo azakugezaho. Yego. Ndemba mbona nyine level turiho, ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Yego. Ubwo rero nanjye rero ubu natwe dutegereje tutarambiwe. Nzi ko tuzava muri ubu buzima tugera mu bundi kandi bwiza. Urabyizeye? Ndabyizeye cyane. Ujye usenga Imana, usenga wizeye ko icyo kintu kigomba kubaho, sibyo? Hanyuma niki ubonye uyu munsi wa none ubwo umubyeyi yabasuye, umubyeyi ufite umutima wa kimuntu, umubyeyi ushobora kubona hake mu bantu batuye isi? Niki ku bwawe
wabonye cyahindutse kuri uyu munsi muri wowe? Niki ubonye kigushimishije kuruta ibindi? Ndumva ibyishimo ari byinshi. Urumva uyu munsi ikintu cya mbere kinejeje uyu munsi, ndaryama kuri matora, ndaryamaga hasi pe, ariko uyu munsi rwose ananira urabyuka dore ko wajya kubyuka 10:00. Umva ni danje kabisa uyu munsi. Uraryama ahantu heza, dore n'ibyo kurya babituzaniye. Ahubwo umubyeyi Imana imuhumugisha pe. Reka tubashimire dushimira n'uyu mubyeyi wabashije kugira icyo akora, akabazanira icyo kurya, akabazanira aho kurara, akabazanira imyambaro, yabazaniye isabune. Mbese rero reka tumushimire kandi Imana ikomeze kumuha umugisha. Shimira n'abantu mukurikirana Byaribyishimo TV, mukomeze gukora subscribe kandi mukomeze kugira umutima wo gufasha abantu batishoboye, nicyo buri munsi duharanira buri munsi. Reka mbabwire ati rero Uwiteka akomeze kubarinda kandi akomeze kugendana namwe, kandi mukomeze gusengera n'aba bana, ndetse by'umwihariko dushimire n'umuryango w'uyu mubyeyi wabashije kumufasha agafata umwanya wo kubafasha. Hanyuma reka dusoze ikiganiro, ariko tugisozanye n'isengesho umubyeyi agiye kudusabira ku Mana, abasengere hano ku mugaragaro. Amen.